kugira umuturage ufite ubukungu bushingiye ku bumenyi turimo dutegura ahangaha mu by'ukuri tuzagera kuri byinshi twifuza kandi tuzabasha guhangana n'andi mahanga mu iterambere riranze ibi ngibi ndabivuga kubera yuko niba dufite umuturage dufite abanyabwenge benshi mu gihugu dufite abaturage bafite amakuru ahagije nta nzara izongera kubaho kubera ko nk'uko twabivuze bazaba bafite amakuru ku buryo bandika ibitabo bibateza imbere bituma bagira ubukungu bushingiye ku bumenyi